Bite chéri? Neza. Ntari. Barahari ariko ni bato. Nasanga aho kubita abatoya kandi bakuze. Oya, ni bato. Batoya? Mm. Kanya nyitegura ndaje. Imana ishimwe, chéri wanjye agiye kuza. Shaka ari kumera pe. Ese burya ni turiya dufite wambwira? Ceceka. Ni ukubabona ari utwana ariko mu bwenge. Reba noneho i Kigali igipapa kizanye. Nyine nagukumbuye ariko njyewe Sha nanjye. iminsi yari ibaye myinshi rwose, ntabwo naherukaga kukubona. Sha nanjye nari gukumbuye pe. Turiya duhungu twari nabona dufite ubwenge. Cyane. Ese buriya ntari? Sha ntari ibyaha. Ngiye gutaha, nzagaruka. Niwe bamperekeza nawe. Nta kibazo. Ndagiye, abasezera nyine ntabwo utaha. Uhora muri positive, sibyo? Urumva? Mbese biri he? Umva, mwitegure dore. Uwuhe? Ahubwo se musore. Umva cya kibere ndagara. Hari uw'inzobe. Hari uw'inzobe w'igikara. Harya bose batatu. Nawe undi usa nk'igisambo. Ceceka dore amagambo yarabaye. Ibaze ndagati. Ari hese ahubwo ko nta magambo turi kubona ari kuvuga turenze ari hese. Yesu Oya tugira muceceke. abakubaje bangahe? Muceceke. Mwiriwe. Hey. None se amakuru y'iminsi hano byari bimeze bite? Neza pe. None se ubundi Prince ari? Umva se ikimere. Iyo se nta muvi yahora kutubwira cyane izarengeza. Yego, ni wa mugabo mwiza njye mbabwira. None se ba bandi urabibagiwe? Sha nawe. Ese ushaka kuvuga ko hari abandi bagabo bajya baza aha ngaha? Abahise. Ariko nawe ntukirengagize. Ndebera Prince aze hano niwe urabimbwira neza. Prince! Tuvugishe. Prince! Karame. Unahita abana bari intwara gushaka. Umusubize papa wawe. Bite sha Prince? Icara aha ngaha umbwira amakuru yo mu rugo. Ubundi niwe mbona uciye akenge. Amakuru ya hano ameze bite? Neza. Nta bigabo bijya bizana? N'ibigabo gushyira mu bibazo byabo. Umva cya kibere. Uzi ikimere waragiye mu bintu cyakoraga cyari ingofero agashaka. Yewe we. Ubwo ngubu ibintu biri kubera hano byari. Ibyo rero byihariye. Rero naje kugira ngo umbwire neza. Aba bana ntabwo nabizera. Ikivira ko usohokanye mbere si ujya kumubwataraza. Nibyo sha. Ngiye kumubwataraza. Noneho ikimere bakigize ikira. Kora hino kitireba.